Yesu nashimwe. Tumaze iminsi dusenga Imana, tukabona irimo iratwereka ibintu by'iwanyu cyane. Mukwiye gusenga cyane. Oya. Nanjye nta wajyaga mutekamutwe wavuga. Ugira Bibiliya. Ibyo ni ugusebanya kw'abantu b'iyi minsi, kubera ko shitani yaganje mu isi. Abantu bose basigaye bafite ibintu by'ibishitani, ntamenya bifite imyuka mibi. Ariko mutege amatwi mwumve icyo umwuka abwira amatorero. Urumva, icya mbere, ijambo ni irye. Umuntu uzaza akakubwira ijambo ryanditse aha, twese turaryubaha, nta muntu ujya uritinya. Vuga ibyo ushaka vuba akakubwira. Uretse wumva Imana, wumva umwuka w'Imana uri kuncamo. Ntabwo ari ubu njye mureba hano uku nguku, ntacyo ndicyo, ndi mu mwuka w'Imana. Ubu se kugira ngo ukuntu Imana yacu ikora, mubwire ibintu madamu wawe afite hano. Afite ibiki? Afite n'inkweto mo hano, akageramo telefone. Umugore utabigendana. Wimbwira nawe mwana w'Imana, twese turi abana b'Imana. Umugore ubigendana se rwose, ubu mubwire ko harimo n'amafaranga atukura, mufitanye ukwizera na kuki? Ubundi agutwaza amafaranga gute? Ndimo Imana ngirira icyizere. Rero ikintu gihagarariye ibyo byose, umwuka mamanya n'Imana yanjye nsenga, wambwiye ngo ibi bintu byose umuntu yabibahaye birimo imyuka mibi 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 mibi, kuko babikuramo ibintu by'ibishitani birara bijegeza amabati nijoro, ukumva amabuye arakubise ururungu bararararara hejuru y'inzu. Birimo imyuka mibi cyane. Utarebye neza woza umbaza ngo banamike, uri umugabo ntiyazabyara, kuko ibishitani biragotagota bikazenguruka. Ariko kubera ko Imana yabibutse, oh Mana nushima, Imana yabibutse. Ubu ngubu Imana yabagendereye, umwana w'Imana, imfura na se baranga, Imana yabagendereye. Ubu none Imana yambwiye ngo nze mumpe ibi bintu byose mufite, ngewe nzabijyane imbere y'Imana, shitani nizivamo nzayibagarurira. Gira ukwizera. Ari byo koko. Iri jambo ry'Imana dushingira mu kwizera. Bimuhereza. N'inkweto zanjye. Yazanye yose, dushingira mu kwizera. Bimuhereza, agenda bimuhereza. Birimo shitani byose, rekura. Birimo shitani, mwana we, reka shitani. Harimo abadayimoni. Ntacyo naraye. Gifite n'ikibara cy'ibintu by'ibishitani shitani. Erega ariko si uwo mukozi w'Imana agendana Bibiliya gute, mallette zihari? Ariko iki kirimo shitani, kirimo shitani pe. Ushyire umutima hamwe, njye ngiye kugenda. Ubu Nzasenga. tugiye kubyara. Umwana n'abana barindwi bazaza. Yewe chérie. Urumva, naho ubundi mube maso, musenge Imana, mukorere Imana. Turi mu minsi mibi, urumva, turi mu minsi mibi. Ibidayimoni byari byarabazengereje mu rugo, ntabwo ari birenze, urumva? Pasiteri, man. Umwuka w'Imana. Nanjye niwe ndi kubona. Umwuka w'Imana. Si wandi wandiye ejo? Mwegere kureba. Neza neza. Ejo se wandiyera? Nanjye ndabona asa nkaho. Se wandiye? Oya. Gushaka. Uwo ntabwo yari yambaye amarinete. Ariko batubwira ni umutungo. Chéri we, banjyaniye igikapu harimo na telefone. Chéri, tujye kubareba, banjyaniye na telefone. Oya, tugende. Ibintu binini bishaka. Wirukeho chéri. Oya, bihorere. Na telefone yanjye barayitwaye n'aya mafaranga. Nzajya nitwaza Namufashe. Nanjye ndashaka. Nzajya nitwaza birangiye tureba. Ahubwo tuzajya twiriraho. Hari mangahe? Bantu bari mangahe? Araturiye, araturiye. Iyi ni iyande? Iki ngiki ni kimwe. Iyi ni iyanjye ku modoka, iyi ni iyanjye. Kiriya kintu cyawe. Si njye nayibye se? Bashaka kutwiba wowe. Cyongera twinjira. Tubanze tuvugane amafaranga uretse gufata Baretse, banza Sijya barebe. Pasiteri. Nta mwana ugira witonda, nta mwana ugira. Mabira yanjye. Iyi ni ituga. Ejo se nazibisha iyi mallette ndayitwara. Iyi mallette twese. Sinzarongora se n'ibi biri izashaka mwana uzasubire iyi mallette. Ntari rwose.